Kera habaye umugore n'umugabo babyarana abana batatu. Dusigasire umuco wacu utazacika. Ubusa bwaritse ku manga, umuyaga urabwarura, agata karacuranga, uruhu ruravugiriza. Ndaje ruhanga rumenera ingabo n'ingoma we. Ndaje rugaragara neza, ndaje nyamutara ababishaka batabishaka bakabishaka, ni inkotanyi y'umucyo rutindirwa ku rugamba rwa Isobe. Kera habayeho umwami, noneho wategekaga igihugu, noneho inzara iratera, inzara iteye, noneho abaturage akaba aribo bazajya bajyana amakoro ajya gutunga umwami, bashyira bajyana umwami. Noneho hakaba ahantu banyuraga hari ishyamba ry'inzitane mbere yo kugera ku rugo rw'umwami, iryo shyamba rikabamo intare. Intare yigize ashwi, intare ngo y'inyamahane igatangira ba bantu ikabambura ya makoro, ubundi ikabica ikabarya. Noneho rero abantu ngo baraterana baravuga bati muze tujye guhiga iriya ntare, ati dore igiye ishonjesheje umwami, abantu abakozi b'umwami ntibabona icyo barya, abagaragu b'umwami ntibabona icyo barya, kuko abaje bose irabica. Bose baraterana bakagenda bakajya kuyihiga, bagenda ikabararika, bagenda ikabararika. Bukeye rero umwami atumiza abapfumu ati muze murebe ukuntu muragura, mushake intsinzi izatsinda iriya ntare. Iriya ntare niyo yabujije n'imvura kugwa, ati niyo yihariye icyanya cyayo ibuza imvura kugwa, iriya ntare iramutse ipfuye imvura yagwa, imyaka ikaboneka, abantu bagahinga, abantu bakabona ibyo kurya. Nuko ngo bajya inama rero, abapfumu baraza bararagura, nuko ngo bereza kweza nyine ni uguhamya ikintu bakabona intsinzi yacyo. Nuko ngo babona intsinzi y'uko intare izicwa n'umuntu w'igitsina gore, ngo niwe uzayica. Bati umuntu w'igitsina gore, abagabo barananiwe, abagiye bose yarabararitse, abatware bakomeye bose bazi guhiga yarabararitse, umuntu w'umugore uzayica ni uwuhe? Ati uwo muntu ni uw'igitsina gore kandi n'umwana w'umwami. Nuko umwami ati koko umwana wanjye azajya gutanyaguzwa n'intare? Nuko bati niyo nsinzi rero nta kindi kizayitsinda. Nuko noneho ubwo ngo barabivuga, noneho ubu yari afite umukobwa nyine ngo w'inkumi witwaga Nyamurungi. Noneho uwo Nyamurungi ngo arabyumva ati ni ibiki dawe ko numva ushavuye? Ni ibiki? Ati mwana wanjye sinashavura, ati intare yabujije imvura kugwa, ati iri muri ririya shyamba, ati ko wumva ngo izicwa n'umuntu w'igitsina gore, ati kandi akaba umwana w'umwami, ati iriya ntare izicwa n'andi, ati ko ibikomerezwa byose yabyishe, abasaza bawe ikaba yarabishe yarabamaze, none izicwa n'andi. Undi ati dawe, ati mwebwe nimugende munshurire ishoka y'icyuma, ati jyewe intare nzayica. Wa mwana wawe w'umukobwa we uzica intare, abandi bagabo barananiwe uzica intare? Ati nzayica. Ati jyewe muri mubikore gusa, genda byiyemeje. Ngo bahera ko baragira rero imigenzo nyine yo kwereza nyine uko kuntu azayica, bamuha imitsindo, nuko bamuha abagaragu baramuheka mu ngobyi. Nuko noneho rero ubwo ngo baragendaga rero bajya kugera aho iri, yakumva icyuya cy'abantu bigatangira ikivuga igatontoma cyane. Nuko yumvise icyuya cyabo ngo iratontoma, tontomye. Nuko wa mukobwa aravuga iyo ni ya ntare, iyo ni ya ntare yantaka yantangaza, yagira ngo irye Nyamurungi uwo mwana w'umwami, ngo imvura ikwindirwe u Rwanda urwo ye. Noneho ngo si ugutsara, uri kunkumurira yigeza mu birere. Nuko ngo arongera avuga ati iyo ni ya ntare, iyo ni ya ntare yantaka yantangaza, yagira ngo irye Nyamurungi uwo mwana w'umwami, kugira ngo imvura ikundirwe u Rwanda urwo ye. Irongera irivovota irivovota uko yivovota, timukaze mwihute gusa. Nuko agenda uko yivuze kwitontomye, nawe akavuga ati ya ni ya ntare, ya ni ya ntare, ya ntaka ya ntangaza, yagira ngo irye nyamuru uwo mwana w'umwami, kugira ngo imvura ikunde u Rwanda urwo ye. Babahigeze iruhande, irasimbuka igiye kugira ngo imufate, umukobwa ngo ageze irayikubita intorezo ku gakanu. Intare ijya mu birere irongera irikunkumura, umukobwa arongera yungamo, noneho ikikubita hasi. Nuko abagaragu noneho bose baraza n'amacumu n'iki byose byose barayihuragura n'amacumu barayijombagura, nuko intare barayica. Amaze kuyica ku kanya ngo imvura irahinda, imvura irahinda irahinda irahinda, maze ngo hamanuka imvura nyinshi nyinshi cyane. Umwami ati iramuriye, ati iramuriye umwana wanjye we, ati iramuriye nta kundi, ati nta kundi nyine, ati nagende, ati nagende nyine, ararwitangiye nagende, nta kundi nabigenza, ariko byibura imvura iraguye. Ati abasigaye barokoke bahinge beze, ati umwana wanjye ntagende. Nuko bamaze rero bamaze kuyica nyine, nuko ngo baca ibiti barayiheka, na Nyamurungi bamuheka mu ngobyi, intare bayiheka ku biti, maze bagenda bavuza amakondera n'ingoma n'ibiki byose, bagenda bishimye babyina imbere yayo. Nuko noneho ubwo bagiye kumva bumva ikiriri cy'abantu nyine, umwami aho yikubye agahinda kamwishe kamwegetse. Nuko ngo yumva ikondera riratsikimba, yumva abantu barivuga barivovota, yumva baravuza ingoma z'imihiya. Nuko ngo umuja ajya ahagaragara areba, nuko agenda yiruka ati Nyamurungi araje, ati Nyamurungi araje, baramuhetse, ntabwo intare yamuriye, ati ahubwo intare barayihetse nayo bayishe. Nuko umwami ngo ajya ahagaragara areba, nuko umwana we nuko ngo aramufata aramusomagura, ati mwana wanjye, ati nguhaye gutegeka igihugu uruhande rumwe, ati utegeke kimwe uruhande rumwe nanjye ntegeke urundi, ati n'umugabo uzakurongora azakurongorera aha ngaha mutegekane, ati urakoze mwana wanjye. Nuko ugaruye u Rwanda, wunamuye u Rwanda, ati intare yabuzaga amakoro kuza, intare yabuzaga imvura kugura yishe, ati nuko ubaye intwari. Nuko Nyamurungi nuko araza arimakara, isamuha igihugu uruhande rumwe, nuko aratunga aratunganirwa, sijye wahera haye intare yashatse kurya Nyamurungi.